Wapi, ntabwo ari ukubikunda. None se we wajya kubikora wishimye? Ntabwo ubikora wishimye, bitewe n'ubuzima ubayemo. Ibihe byiza ku bakurikirana ibiganiro by'Ubumwe Media. Icyo nababwira, mbakunda mbikuye ku mutima. Muracyari kumwe na Dr Rumumba. Yewe, ndasuhuza abantu baherereye ku mugabane w'Uburayi. Icyo nababwira, tubakunda tubikuye ku mutima, ndetse no muri Afurika. Icyo nababwira, Uwiteka azajya akomeza kubagendekera mu byose mukora, yewe mubashe kubona n'amafaranga mu byo byose mukora. Uno munsi murimo murabona umukobwa uri imbere, ariko aratangira abibwira. Impamvu namuzanye uno mukobwa, twe turimo turaganira, ni uko umukobwa arambwira ati ubuzima batangiye kubamo buragoranye cyane. Se wese ubwo buzima ni ubuhe? Nyuma y'uko inzego zibishinzwe zihagaritse ibintu byo kugura indaya, ngo tubayeho nabi cyane bikomeye cyane. Nanjye nahise ngira ubwoba, ndavuga ati: ese kubaho ako kazi karahagaritswe, ubwo nyine abantu bazabaho ute? Nongeye ngaruke, nyamuneka nyameka umuntu nkurikiye, reka kwicuruza ntabwo ari ibintu byiza cyane pe. Iyo aka kazi gahagaritse, iyo nyine yo kabaye stop, ikintu wakora washakisha n'akandi kazi. Ntabwo aba ari ngombwa yuko ako kazi ugakora cyangwa ugakore wihishe. Wapi, wasitopinga ukareba n'akandi kazi ukora. Atangira abibwira amazina yawe. Witwa nde? My name is Anna. Hey, my name is, utangize n'icyongereza. Yeah. Okay, ikiganiro cyose tugikora mu cyongereza. What is it? No. Uvuze Anna. Witwa Anna. Okay, utuye he? Nacyonga. Nyacyonga. None se nkubwiye ko uri mwiza, wabyemera? Wapi. Ntabwo wabyemera? Nkusabye urukundo wari umeze? Ntabwo narugo. Kubera? Kubera nyine nese sibwo tugihora, ubwo twari twaba inshuti. Ariko njye hari igihe nahita nkwikunda, nahita nkusaba urukundo nyine bitasabye ko tuba inshuti. Ubwo nkubajije icyo wankundiye, wakimbwira? Nahita nyikubwira. Wankundiye iki? Nyine bitewe n'ukuntu twaganiriye, nabonye witonda, urumva akantu nitereye neza pe. None se njye nkubwiye ko nakundana, wabyumva? Ntabwo wakundana se? Kubera igize utakundana? Nta mutima ukunda ngira. Umutima ukundana nawe ugira, wavutse nawe ufite. Kubera igize? Kubera iki? Kandi abasore bahari, kandi bavuga ngo abasore barabuze. Ntabwo nyine urebye, ntabwo abasore babuze. Hari abakobwa babona bakabona barabuze, ariko njye mba mbona batarabuze nyine, nuko ngewe najya nkundana. Ngo ntabwo ujya ukundana. Ubu ngubu muri make ubu urangiza urankatiye. Ubu ngubu ikiri umumba rumumba, kandi iyo nanjye mvuga yuko ndi umwami w'abagore, ariko birantangaje, umukobwa muzima arambwiye ngo ati ngo ntiyankunda, ngo ndi mubi, iki n'iki. Ariko icyo nakubwira, uri mwiza, sibyo? Amaso ni meza, urumva iminwa myiza, amazuru meza, nyashi nzima, byose afite byiza. Okay, turase ku ntego. Twari turimo turaganira bisanzwe igihe duhura, sibyo? Nuko urambwira ati: munyamakuru, ibintu byarakaze, si ubyibuka? Ati iki n'iki, ngo kuva inzego zibishinzwe zarahagaritse, ngo bati ngo kugura indaya ntabwo bigishoboka, ngo tubayeho nabi. Ibyo ntiwabimbwiye? Yego. Nuko navuga ati: uno muntu reka nzamukoreshe ikiganiro. Ase ubuzima bw'indaya muba mubona ari bwiza, cyangwa uba ubona ari bwiza, cyangwa ubona aba ari bubi? Ni bubi cyane. Ni bubi. Mbwira ibibi byabwo. Nyine urangirika mu bwonko, urangirika mu buzima bwawe, urangirika bitewe n'ibirwara nyine umuntu agenda atoragura hano hanze. Kandi njya numva ati ngo abakobwa nk'indaya ngo baba babikunda kubi, ngo nta kintu kibi kibamo, bihora ari byiza, ngo baba bakeneye kumva umunezero. Nyine wapi, ntabwo ari ukubikunda. None se we wajya kubikora wishimye? Ntabwo ubikora wishimye, bitewe n'ubuzima ubayemo. Ah, niyo mpamvu uba usanga, ariko njya numva abantu babivuga, babe kumva ngo ati impamvu bino bintu tubikora ni uko tuba twabuze akandi kazi dukora. None se nkubaze akabazo, uransubiza? Uri isugi? Yego. Uri isugi? Ngiye, uri isugi? Yego. By'ukuri? Yego. Ase ngo nsanze utari? Usanze nariyo? Oya, ndiyo, ndiyizeye. Urizeye? Ikibazo abakobwa bose ni uko baba bitereye, uba mwaze uri isugi, ugasanga umuhungu uramuje ngo turi imanzi, ngo ndi imanzi, kandi atari imanzi, bro. Nyine ntabwo twese turi bamwe. Kendi isugi, ndiyizeye. Urizeye? Yeah. Abantu b'inyuma barasetse. Mm? Abantu b'inyuma baragusetsa. Nyine buriya bari kubiseka, nyine bari guseka.